Amen. Katwongera Imana amashyi menshi ndetse tunakira n'ijambo ry'Imana. Ndabiyegereje mwese abageze mu nzu y'Imana muri ibi bihe byiza byo gusenga. Nitwarambura amaboko tugaha Imana icyubahiro ko yongeye kutugirira neza. 2024 2024 ibi bihe byiza nk'ibi byo guterana, ibi bihe byiza nk'ibi byo kubana n'Imana, ni wowe bifitiye umumaro kurusha undi wese. Uyu mwaka ibi bihe byiza byo gushaka Imana ni wowe bizagirira umumaro kurusha undi muntu uwo ari we wese. Niyo mpamvu intego zawe zo gushaka Imana uze kuzubaka wenyine nta wundi ushingiyeho. Imana ishimwe, kuko ni wowe bigiye kugirira umumaro kurusha undi muntu uwo ari we wese. Reka n'aya makuru nyababwire, kuko hari ibintu Imana yemereye, yego hari ibintu Imana yemereye abantu bazabana nayo. Imana ishimwe, ibyemera ku mugaragaro, ibyemera iri mu ijuru ryayo ryera, kandi bene ibyo yabyemereye abantu bazomatana nayo. Uyu mwaka yarabyemeye Imana, igira ibintu ibemerera abantu bazagiraho uburenganzira, igira ibintu yemerera abantu bazabana nayo. Aya makuru nagira ngo muyamenye mbere yuko twiga icyigisho cy'uyu mugoroba. Hari ibintu Imana yemereye abantu bazatindana nayo, bazabana nayo, bitarakavuyo, bizatungwa nabo nyine. Yego se, babe baririmba ari 100 batatu babe babifite, kuko batindanye. Niba ari itorero ry'abantu 1000 ariko abantu 300 batindanye nayo. Ibyo bintu Imana yemeye ko bizabanana. Bimwe muri ibyo yemeye ko izaduha ihumure, kandi ihumure ryuzuye. Ihumure utasanga na nyoko, ihumure utasanga na sukubyara, ihumure umugabo ataguha. Kuri ubu njya ngira amahoro mu muti, nyahawe na Yesu mukiza wayazi icabagasa uyahawe nawe. 2024 2024 bizadogera, ariko abantu bari kumwe n'Imana yawe yatwemereye ihumure kuva mu kwezi kwa mbere kugeza mu kwezi kwa 12. Imana ishimwe. Nabonye amavuriro menshi, nabonye amahopitali, nabonye amadispenseri, dispenseri Ineza, dispenseri Kiravuba, dispenseri hopitale, amazina nk'aya, ariko sindabona ivuriro ryanditseho ngo tuvura imvune zo mu mitima. Aho nagendeye sindabona iryitwa ngo dutanga amahoro. Ntaryo ndabona. Hari uraribona? Hari umudokiteri wari wisipesiyaliza mu Rwanda mu gutanga amahoro ngo batubwire izina. Tuza ababaga amagufwa, tuza abavura imigongo, tuza abavura imitima, tuzi, ariko ntituramubona. Uyu mwaka abantu bazemera kubana n'Imana yatwemereye ihumure, kandi ihumure ryuzuye. Twavuze ngo ni ihumure utakura mu bintu, ni ihumure utakura mu mafaranga, ni ukuri kw'Imana, ni ihumure manishe. Rero muri ibi bihe reka mvuge ngo buri wese, kandi muze kubimbwirira abantu, 2024 2024 buri wese no kwirwanaho. Buri wese, mwana na nyina no kwirwanaho, mugabo n'umugore, buri wese agiye gushaka ku mavuta ye, kuko muri 2024 kubana n'Imana nitwe bigiye kubera inyungu kurusha uwari we. Andi makuru tuzayavuga tuyarambure neza. Reka tujye mu cyigisho cy'uyu mugoroba, igitabo cya Yosuwa. Nagira ngo abantu bakunda ijambo, turi kumwe abantu bakunda ijambo ry'Imana, abantu bakunda ijambo. Uyu mugoroba tugiye kunguka, kuko hari ibintu ijambo ry'Imana rigiye kuvugana n'ubuzima bwacu, hari ibintu ijambo ry'Imana rigiye kuvugana n'imibereho. Dawidi yaravuze muri Zaburi
aravuga ngo iki nicyo kimara umubabaro, ngo mu gihe cy'ibyago n'amakuba yaravuze ngo ijambo ryawe Mana ryagize rite, ryaranze. uyu mugoroba abantu bakunda ijambo tugiye kunguka mu izina. Kadusome Yosuwa 24:14. Yosuwa 24:14. nuko noneho mwubaha Uwiteka. munyaruke niko handitse. Yosuwa 24:14. nuko noneho mwubahe Uwiteka, mumukorere mu by'ukuri mutaryarya, kandi mukureho za mana basogokuruza banyu bakoreraga hakurya ya rwa ruzi no muri Egiputa, mujye mukorera Uwiteka. 15. kandi niba mutekereza ko ari bibi gukorera Uwiteka, uyu munsi nimwitoranyirize uwo muzakorera. niba ari izo mana z'abasogokuruza bakoreraga zo hakurya ya rwa ruzi, cyangwa imana z'Abamori bene iki gihugu murimo, ariko njye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. mwakire neza ijambo ry'Imana. ariko njye n'inzu yanjye twe duhisemo kuzagira ute, kuzakorera Uwiteka. nicyo duhisemo. uyu mugoroba tugiye kuganira iki? ndagira ngo tubane dufatanye umwanya muto babwire ubutumwa mafitiye buvuye ku Mana. twibukiranye ko hari ibintu Imana irimo idusezeranya kuzadukorera. hari ababyumviseho. hari ibintu Imana, hari ibintu ijuru ryemeye kuzagenda ridukorera ku manywa na nijoro, ukwezi kwa mbere, ukwa kabiri. ariko nanone reka mbabwire, hari ibintu nanone ijuru naryo ridukeneyeho. hari ibyo dukeneye ku Mana, ariko n'Imana nayo. ariko karumvikana ko hari ibintu dukeneye ku Mana, ariko Imana nayo hari ibintu Imana idukeneyeho. ndagira ngo mbabwire ijambo rero. aya magambo dusomye ni amagambo ya Yosuwa yabwiye ubwoko bw'Imana bamaze kugera i Kanani. yarabicaje. muzehe Yosuwa arabicaza, aravuga ngo nimunege amatwi mbaganirize. ahera ku gihe cya Tera ni se wande, se wa Aburahamu. avuga ibintu Imana yagiriye neza Aburahamu, ikamukura mu muryango wo mu bigirwamana, ikamurobanura. arakomeza iramwambura. Yosuwa arakomeza ababwira ku gihe cya Isaka, ababwira ko Imana itigeze ibeshya Aburahamu igasoza isezerano. arambuka afata Esawu, afata na Yakobo. muraza kubisoma. ababwira ibintu Imana yakoze, avuga uburyo yatandukanyije Esawu na Yakobo. Yakobo ikamuhera umugisha mu gihugu cya Egiputa. baramanuka. Yosuwa ababwira ukuntu bavuye muri Egiputa bamazeho imyaka 430. ababwira urugamba Imana yarwanye ku nyanja itukura, abantu bose bareba, Imana ikabambutsa. abavana ku nyanja itukura abageza mu butayu bw'Izifu, ahantu hatari amazi, hatari ibyo kurya. abibutsa ukuntu Imana yabahereye iki, amazi. abibutsa ukuntu Imana yafashe inturumbutsi ikazikura mu ahantu zari ziri, arizo nyama baririye he, mu butayu. aragenda ababwira ibya Yorodani, ukuntu bayambutse ku manywa. ababwira iby'i Yeriko, ukuntu inkingi z'i Yeriko zari. arabambukana abageza mu gihugu cy'i Kanani, ukuntu Imana yabahaye gakondo. muzehe Yosuwa kuki ari kurondogora? Yosuwa kuki abitangiriye mu itangiro? Yosuwa arimo arabivugira iki? Yosuwa kuki abitangiye kare? Yosuwa kuki abihereye kera? ni ibintu bibiri, ni naho tugiye gukura ijambo. icya mbere ni uko abantu bageze i Kanani bari abana bavukiye he, mu butayu. ntibari bazi amateka y'Imana, ntibari bazi ibitende Imana yakoranye n'abasogokuru. byari ngombwa ko Yosuwa yongera agatangirira hejuru, akababwira ukuntu Imana yababereye. tuvuge ngo amen. arangije aravuga ngo yemwe
kugira ngo muzabane n'Imana neza, kugira ngo muzagendane n'Imana neza, kugira ngo Imana izabahere umugisha muri iki gihugu. Oh haleluya! kugira ngo 2024 izababere umugisha, kugira ngo muzayiboneremo Imana, kugira ngo Imana izagendane namwe. Yemwe bana, niyo suri kubwira iteraniro, aravuga ngo kugira ngo Imana izababere nziza, kugira ngo Imana izabaryohere baririmbyi, kugira ngo amavuta azababeho, kugira ngo ubwiza bw'Imana buzababeho, kugira ngo agakiza kazababere sweet karyohe. Aravuga ngo murasabwa ikintu kimwe, gukorera Uwiteka. Bingahe? Aricyo ki? Arababwira ngo niba mutekereza ko ari bibi, muhitemo. Aravuga ngo ariko nge nizo mundebe mbabwira iki. Simba hano ku cyumweru mu iteraniro ryo ku cyumweru, mba ndi Nyamata. Muye twabonye ejo, abo twateranye umunsi w'ejo. Ariko nari nkeneye itoro rya Roboti nko ku cyumweru. Ariko reka mbabwire mwebwe namwe muzabunsoreza ubu butumwa. Niba hari ahantu Imana igiye guhera abantu umugisha 2024, niba hari abantu bagiye kugira umugisha, ni abantu bagiye guhitamo gukorera Uwiteka. Igipimo cy'uburemere bw'ibyo ukorera Imana, igipimo cy'uburemere bw'ibihambaye ukorera Imana, si imyaka ubikoze, oya, si na titulu bikorana, oya, ni umutima ubikorana. Nicyo gipimo cy'uburemere bwo gukorera Imana. Ntabwo ari experience, ntabwo ari amatitre, ahubwo ni umutima. Niyo mpamvu ijambo rivuga ngo nukorera imirimo yose izapimwa, ngo barebe urukundo twayikoranye. Ntabwo bazareba titre, ntabwo bazareba imyaka, ngo bazareba umutima. Niyo mpamvu ugira ngo mbinginge kubw'imbabazi z'Imana, ariko Imana imfashira ijambo rize kumvikana. Ndagira ngo mbinginge kubw'imbabazi z'Imana, dutangiye ukwezi kwa mbere, shaka umusozi ugomba gukoreraho. Shaka umusozi wawe, shaka ahantu ugomba guhagarara, shaka pozisiyo, shaka ahantu ugiye gukorera Imana, shaka ahantu ugiye kubanira n'Imana, shaka ahantu, shaka ahantu, shaka ahantu, shaka ahantu, shaka ahantu, shaka umusozi, shaka position. Ntabwo nzi ukuntu ugiye kubigenza cyangwa se uburyo, nibyo tugiye kuganira. Sinzi ukuntu ugiye gusenga, ariko mu bintu ugomba gusengera, bwira Imana gushakira ahantu ho kuhagarara, kugira ngo ahantu nijya hakubonera. Ikivuga ngo namubonye, kuko uyu mwaka 2024 buri muntu Imana igiye kumurebera muri ango ye, buri muntu wese igiye kumurebera ku musozi we. Igihe cy'akavuyo cyarangiye, igihe cy'akajagari cyarangiye, igihe cy'akajagari cyarangiye, igihe cyo kwinginga cyarangiye. Turi mu gihe abantu buri wese ari guhagarara ku musozi we, abaririmbyi bakahagarara, abashumba, abadiyakoni. Ndaje mbabwira uburyo bwo gukorera Imana kugira ngo ibi bize kumvikana. Ariko niba hari ikintu ugomba gutangira uyu mwaka, bwira Imana ngo ndahagarara he, ahanjye ni he. Yego se, ese nje ndi buhagarare, kuko niba hari ukuntu Imana igiye kureba abantu. Umurimo wanjye mu itorero n'uwuye, ese nje ndahagarara he. Shakisha, umva, bisengere, numara kubisengera ugisha inama abakuru b'itorero, wabwire ngo hari ikintu. Kubera ko niba hari ikintu kigiye kugira umumaro, niba hari ikintu kigiye gutanga amavuta, niba hari ikintu kigiye gutanga amahoro, niba hari ikintu kigiye gutanga umugisha, ni umuntu n'umusozi we. Bavuye ku misozi mukigendera, mukagenda nta konji, mukagenda mudasezerewe. Garuka ku musozi wawe,
ndagira ngo mabwire hari uburyo bune bwo gukorera Imana. Yesu nashimwe. Turi kumwe torero. Hari uburyo bune bwo gukorera Imana. Uburyo bwa mbere dukorera Imana, umuntu ashobora gukorera Imana akoresheje igihe cye. Igihe cye badi, igihe cyawe ugasura abarwayi ukavuga ngo iki gihe mfashe uyu mwanya wanjye. Umva igihe cyawe ukavuga ngo iki gihe nzajya mva mu rugo iwanjye ntacyo bitwaye, ku rusengero ni hafi yanjye, maze ningerayo nakubura nakoropa. Shakisha umusozi kuko ibijuru kwihisha ku misozi y'abandi byarangiye. Shakisha umusozi, shakisha ahantu hawe, shakisha umugabane wawe, shakisha ahantu uhagarara. Dukorera Imana dukoresheje igihe cyacu. Nicyo kintu ngo Imana yakundiye Dawidi. Reka mbabwire, Dawidi ndamukunda. Dawidi ntiyari umuhanuzi, Dawidi ntiyari umutambyi, Dawidi ntiyari umucamanza, yari umwami. Ariko ngo mu bintu yakontorolaga yakundaga gufata igihe cye ngo akajya kumenya ibintu by'urusengero, ngo akamenya n'ubu niba abatambyi bariye, akamenya niba abatambyi baguwe neza, ngo yakumva ibintu by'urusengero biguwe neza akavuga ngo awish. Niyo mpamvu Zaburi zivuga ngo narishimye cyane ubwo bambwiraga ngo tujye hehe mu nzu y'Imana. Yaravuze ngo icyo nifuza n'icyo nzajya nshaka ni ukuba he iminsi yose nsigaje nkareba ubwiza. Hari abantu bakoresha igihe cyabo akavuga ngo igihe mfite muri iyi stress yo muri iyi si, ariko nzajya mfata igihe, nzajya niyiba, numva akazi gashoje mpaguruke njye mu rusengero. Fata umwanya, shaka umusozi wawe, shaka ahantu hawe ho guhagarara. Kuko mu bintu Imana igiye gutangiramo umugisha, mu bintu Imana igiye kurindiramo, ndaje kubivuga muka abantu buri wese n'umusozi we, ahantu Imana ikureba ikagiha gusanga. Manishimwe. Uburyo bwa kabiri dukorera Imana, umuntu ashobora gukorera Imana akoresheje impano, icyo bita talent. Impano ziba mu buryo bubiri. Umuntu ashobora gukorera Imana akoresheje impano, icyo bita talent. Undi impano ziba hari mu buryo bubiri. Hari impano z'umwuka wera. Haleluya. Umuntu akahabwa impano yo kwigisha ijambo, umuntu agahabwa impano yo guhugura, umuntu agahabwa impano yo kuririmba, umuntu bene izo mpano izo Imana izitanga uko ishaka, ntawe uzibyiganira. Ntawe. Imana izigena uko ishaka. Bamwe ikabaha umwuka w'ubuhanuzi, bamwe ikabaha umwuka wo kwigisha, abandi ikabaha umwuka wo guhishurirwa. Izo ni impano z'umwuka. Hakabaho izindi impano za kabiri arizo bita impano z'ubwenge. Yego, impano z'ubwenge. Nujya muri Bibiliya uzasanga umugabo bita Besareli yari mu architecture, yari afite ubwenge muri architecture no mu bugeni, no guconga amabuye, no kubaza. Yari afite ubwo bwenge. Niwe watanze igishushanyo cy'ihema ry'ibonaniro. Mose yari afite impano yo kuyobora, ariko ntiyari afite impano y'ubugeni. Ariko Besareli ahagaze ku musozi we w'impano y'ubugeni aravuga ngo nanjye ndakora umurimo w'Imana, ndatanga umusanzu muri uru rugendo. Ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana imuha umugisha ngo n'urubyaro rwe ngo kugeza amagingo. Shaka umusozi. Niba uzi kuririmba, nyarukira ku musozi wo kuririmba. Niba ufite impano y'ubwenge runaka, kamabwira undi muntu akoresheje impano y'ubwenge kandi bikamuviramo umugisha. Uwo tujya twita Tabita Doruka yari umudozi mwiza. Ku cyarahani yari uwa mbere. Yarazi kudoda udupira twiza, yarazi kudoda udukanzu twiza. Aravuga ngo ubwo ntari umuvugabutumwa, ubwo ntari umushumba, ubwo ntari umukuru w'itorero, nanjye ngiye guhagarara ku musozi wo kudodera imfubyi n'abapfakazi. Yego se,
nanjye niwe wanjye ngiye kuwuhagararaho, yego nibyo, ariko mana we, shaka umusozi, shaka ahantu ho guhagarara mu nzu y'Imana, shaka ahantu ho, shaka position abandi batazagabana ugasigara, shaka umwana, shaka aha. Yari afite impano yo kudoda utwenda ngo akajya dodera abapfakazi. Muribuka ibyamubayeho? Yarapfuye, imirimo iramuzura, amateka araba, imirimo gusa, ngo amajwi y'abapfakazi n'imfubyi ngo bariraga batakamba ngo arapfa. Iyo mirimo igira ute? Uburyo bwa gatatu bwo gukorera Imana, ndimo ndakubwira ngo shaka umusozi, shaka ahantu nawe ugomba guhagarara ukavuga ngo aha ninjye n'Imana. Uburyo bwa gatatu bwo gukorera Imana, umuntu ashobora gukorera Imana akoresheje ubutunzi. Ubutunzi Imana yamuhaye. Umuntu ashobora kutavuga ubutumwa ngo hagarara aha, umuntu ashobora kutaririmba, umuntu ashobora kutagira ute, ariko ashobora kugura mikrofone yo kuvuga ubutumwa akagabana nk'uzabuvuga. Nibyo umuntu ashobora kutamenya kuririmba ariko akagura synthetizer yo gucura akagabana nk'abazahagarara, cyangwa kuba ku rusengero rw'Uwiteka, cyangwa akavuga ngo nanjye reka mabwire. Kandi iri jambo Imana yamwe ngo uzarivuga intangiriro z'umwaka kugira ngo buri wese ashaka umusozi we. Kamaho urugero, hari umugore w'umushunemukazi uri muri Bibiliya, muramwibuka? Ubwo Elisa yajyaga i Shunemu, hari umugore w'umukire, ariko naratangaye, etaje ntago zije ubu, abantu bahoze baba mu nzu zigeretse. Bibiliya tubwira ngo uko Elisa yacagaho agiye mu ivugabutumwa, ngo uwo mugore ngo yamubonaga ari kuri bariko, niba yabaga ari kunywa kofi simbizi, ariko ngo yabaga ari kuri balkoni yiwe, akajya areba umugabo burya aratambuka burimo umwana, abaza umusekirite ati kuriya mugabo uhora uzamuka uhora umanuka, uriya mugabo bari mu biki? Umusekirite aramubwira ati uriya muntu ni umukozi w'Imana, baba bagiye mu murimo Shunemu bagataha mu cyari wabo. Umugore aramubwira ngo ariko uyu mugabo wamubibaho, nkareba ko namukuraho. Haravuga ngo sinzi kuvuga ubutumwa, ariko mfite akawunga, mfite umuceri, mfite ishushu iwanjye, mfite n'ifaranga kuri banki. Uyu mugabo ntakongere kunyura hatanguye ku nshyushyu, mumushakira icyumba hejuru ajya akaraba muri dushe, narangiza aruhuke. Niyumva aruhutse yongera ajya kuvuga ibyo ajya kuvuga. Mwambwiye kumbe yinjije Imana iwe ntiyabimenye. Kumbe yahagaze ku musozi ntiyamenya ko ari umusozi wo guhererwaho iki? Umugisha. Elisa aravuga ngo ariko umuntu watugiriye gutya, umva ukuntu umusozi ujya ukora, umuntu watugiriye gutya n'iki twamwitura? Mugaragu wa Yesu aramubwira ngo umva, naritegereje muri uru rugo nsanga nta mwana w'umuhungu rurimo. Avuga icya kabiri, avuga ngo kandi umugabo w'uyu mugore arashaje n'izina ry'Imana. Elisa aramubwira ngo nzanire uyu mugore uyu musozi yahagazeho wo gushyigikira ubutumwa bwiza, ntabwo bizapfa, ntabwo bizarangira, ntabwo nabyibagirwa. Elisa aramubwira ngo ni mwaka nk'iki gihe mfasha, umva amavuta yo ku musozi, undi mwaka utaha uru rugo, undi mwaka utaha nk'iki gihe, kubwo kuba ku musozi wawe neza uru rugo. Umva nanjye nkubwire, uyu mwaka kubwo kuba ku musozi wawe neza, uyu mwaka utararangira, imbaraga z'umusozi ziramenyekana. Abarabihanuye mu gihe kidatinze, umugore arasama kandi agira ate? Kandi arabyara. Umuntu ashobora gukorera Imana akoresheje ubutunzi, birashoboka cyane.
kandi ndetse cyane. Hari uwo baherutse kumbwira we afite impano zo kwambika abakozi b'Imana atitaye ku macaci, fa kuba senze gusa ikamuhishurira ikamuga ngo uzambika muri Zayoni, uzajye guterana Zayoni Kabuga akajyayo. Azaza kwambika hano ryarize ubwo azahishurirwa, ubwo azuzuzwa. uwo muntu azaza kwambika ku kidendezi ryarize, ubwo azuzuzwa. Niko akorana n'Imana ngo akagenda akaba Imana imuhishurire da. ni umucuruzi kandi yatangiye ari bito, ariko bindege arazogoga kubera kuba ku musozi neza. Uyu mwaka 2024 umuntu ushaka umugisha w'Imana ni umuntu Imana igiye kurebera ku musozi we, ni umuntu Imana igiye gusanga ku musozi. Uwo muntu nta muntu wamurarika ko kane ngo azaza. Hari abafite impano zo kubaka insengero, akavuga ngo sinzavuga ubutumwa ariko ifaranga mfite nzazikoreramo Imana. Monana afite iyo mpano, bene z'abarokore kandi ari umugaturika. Bene iyo mirimo ntabwo Imana igiye ibagirwa. Uburyo bwa kane bwo gukorera Imana, hari abakorera Imana bakoresheje imbaraga zabo z'umubiri, bagakoresha imbaraga zabo z'umubiri. Dufite abitwa ba Samusoni, ntiyari umuhanuzi, ntiyari umwigisha, ntiyari umuvugabutumwa, hariya yaririmbaga iri hejuru, ntiyaririmbaga ngo ariko iyo yageraga ngo afate Abafilisitiya 100 ngo yabakandiraga rimwe bagaturika amagufwa bose. Yafashe agasaya k'indogobe kamwe yica inzovu kamwe, kuko ngo Imana yari yaramuhaye imbaraga nyinshi ngo akajya zikoresha uwo murimo ku manywa na nijoro. Ushobora kutabwiriza ariko ukagira imbaraga zo gupanga izi ntebe. Ndimo ndabarangira imisozi. Ushobora kutaburi revera, ariko nababwiye ngo uburemere bw'umurimo umuntu akoreye Imana si titre, si n'igihe ukoze, ni umutima ukoranye. Irambwa ngo uyu mwaka buri wese ashake position. Shaka position yawe. Abashumba bari muri position yawe, nawe shaka ujya kwiposition. Baririmbye bari muri position yawe, nawe shaka ujya kwiposition, kugira ngo ibi bintu byiza tugiye kuvuga bizabe ku buzima bwawe bigusanze kuri uwo musozi. Kamabwire rero, iyo umuntu ari ku musozi we ukaba uri gukorera ku musozi wawe, ukaba uri ku musozi wawe utari gusigana, utateje akavuyo, ukaba uri ku musozi. Ikintu cya mbere, ubwo twari tuvuga uburyo bune bwo gukorera Imana. Iyo umuntu ari ku musozi we rero, nibi tugiye kuvuga dusenga. Iyo umuntu ari ku musozi we, ari ibintu akora ari ibintu by'umusozi we, ayiwe, kandi nanasenze kare mbwira Imana ndayibwira ngo nabibeshya imisozi ubakosorere. Hari nabibeshya imisozi akabona mugenzi wabigiyemo nawe akababigiyemo, kumbe ntiyamenya amakuru, yibeshya iki musozi. 2024 nabibeshya imisozi, Imana ibereke yabo, ibaguranire, ibajyane ku yabo. Kuko ikintu cya mbere kimenyesha ko umusozi uhagazeho ari uwawe, icya mbere nuko uwo musozi, ikikumenyesha ko ibyo bintu uri gukora ari ibintu byawe, iyo utarabikora nta mahoro ugira. Iyo niyo sinye ya mbere ikwereka ko ahantu uri ari umusozi wawe. Iyo utarabikora, ayiwe data we, igitima kirakubita. Ariko mu gihe uba ku musozi ukajya ukoreraho ibyo ushaka ukumva nta mahoro, hindura ugasiba repetition ukumva ntacyo bitwaye. Ndandika message mbabwira ko nagize impamvu, ukumva ni ibyonyi wibeshe. Ngwino twitegurira intebe, wasanga ari umusozi wawe, wasanga ariho hawe. Kubera ko iyo umuntu ari ku musozi we, iyo atarabikora, uzi umuntu ari ku musozi wo gufasha abakene n'abatishoboye, iyo yakubonye mu iteraniro nta nubwo yasenga. Mutima urakubita, araryama ukaza, uragenda akaza, kubera ko ari ku musozi we. Musore turi ku musozi we, niyo atari buyobore ataha ziririmba, kuko zari zimurimo
cyane niyatashye atahaze murimo tumukunde yararaga repeta ijoro rigatandukana kuko ni umusozi wawe ugeze mu gitondo ariko repeta ariko uyu musozi utari uwawe barakubwira ngo ngoririmba batarika baramvuna nabo iyo ikintu atari icyawe kirakuvuna nicyo cya kabiri nicyo kimenyetso cya kabiri kiranga ku kintu urimo ari umusozi wawe icyo kintu ntikikubera umutwaro ariko mu gihe ibintu byakubereye umutwaro reka nkubwire degaje utazabikuramo umwaku kandi ari kubikuramo umugisha ikintu cyose cyo mu mana iyo cyatangiye kukuremerera cyatangiye kukubera umutwaro niyo mpamvu ngewe njya ntanga konsigne inama ku bakristo ni byiza ko umukristo hari ibintu yiyumvamo kavuga ngo iki kintu ndi kukiyumvamo simpakanye ko Imana ishobora no kugutoranya cyo nacyo kirashoboka ariko nanone hari igihe umukristo hari ikintu yiyumvamo akumva kimurimo akumva kiramugendamo reka mbabwize ukuri kw'Imana ishobora byose abantu bataye imisozi bakoreragaho mufite umwaku 2024 kuko niba hari ahantu Imana igiye gutangira umugisha niba hari ahantu Imana igiye kurebera abantu ni ku misozi y'abahaye ndabivuga nta musozi wawe nzi ntacyo dupfa ariko niba warataye umusozi menya ngo wataye umugisha yego ni birakomeye kubyikiriza ariko niko kuri niba warataye umusozi wataye n'umugisha kuko nta handi hantu Imana yaguhera umugisha ni ku musozi wawe ntabwo Imana izaguhera umugisha ku musozi wa nyoko never ntabwo Imana izaguhera umugisha ku musozi w'umugore oya ntabwo Imana izaguhera umugisha ku musozi w'umuntu mwakirijwe rimwe oya Imana izaguhera umugisha ku musozi murashobora no gukorera Imana icya kabiri kigaragaza ko umuntu ari ku musozi we nuko ibyo bintu bitamubera iki gusenga ntibikubera umutwaro gukorera Imana ntibikubera umutwaro gatatu iyo umuntu ari ku musozi we uwo musozi ari uwo ari gukorera icya gatatu kibiranga bene uwo muntu bene uwo muntu abera umugisha abandi aho kubabera umutwaro iyo umuntu ari ku musozi we arimo akorera ku musozi we abera abandi umugisha aho kubabera iki abera abandi umugisha akababera umugisha ku manywa akababera umugisha nijoro akababera umugisha ku wa kangahe akababera umugisha nagakwiye kuba mbwiye ngo buri wese abwire mugenzi we ariko reka tubivugiye muri rusange ubu bivuga ibyongorera ariko ubwo turaba tubibwiranye nk'abantu tubana 2024 ntundemerere sinkuremerere 2024 ukorera iwawe nkorera iwanjye twese twagura ubwami 2024 sinkuremerere nawe ntundemerere birasaba iki rero birasaba ko ukorera iwawe ngakorera iwanjye tugakorera ubwami ijambo ryakomeye 2024 sinkuremerere nanjye ntundemerere muri korari ntundemerere ntunkure mu mwuka we nanjye mwivuga butumwa sinkuremerere mu yandi magambo cyazi wawe nyazi wanjye twagura ubwami niko kuri kwijana niko kuri kuyu mwaka niko tugiye kugendana n'Imana 2024 buri wese n'umusozi we buri wese n'umusozi we buri wese n'umusozi we kandi reka mabwire nta kintu cyiza nko kubona buri wese ari gukorera ku musozi we nibyo bituma itorero ryaguka nibyo bituma ivuga butumwa ryoroha Imana ishimwe abapanze intebe bazipanze
abavuga ubutumwa biteguye, baririmbyi biteguye, ibyuma byiteguye, abantu bose biteguye, buri wese n'umusozi we, abinginzi bari muri position, ayiwe data badoruka bari muri position. Tudafitemo abantu bishwe n'inzara mu itorero ngo tuvuge ngo amena bayizamure gake, tuvuge ngo bafite abazimu. Nta bazimu n'inzara. kandi reka mbabwire ijambo nidushake dusoza. Iyo umuntu atakoreye ku musozi we, urakoze Yesu, iyo umuntu atakoreye ku musozi we ateza abandi akaga. Murakiza? Iyo umuntu yarangariye ku musozi we ateza abandi akaga. Umunyamasengesho warangaye, umunyamasengesho warangaye, hari ibitera adakumira ugasanga shitani yatwishe kuko umunyamasengesho yarangaye. Mana ishimwe. Uzi umugira neza warangaye, Imana yanyujijemo umugisha wawe akakurangarana sha mwazabimuhejo, akakurangarana sha uzabimuhejo ari mu burari, akakurangarana. Tukajya tuvuga ngo tuzamure haleluya z'imirambararo, umuntu akagira aricyo ukabona yanze kuvayo ngo nibamurambike ibiganza n'abadayimoni. Ntabo ni inzara, kuko hari umuntu ugira neza warangaye. Mwazabimuhejora, uzabimuhejo ari mu burari. Iyo umuntu yarangaye ku musozi we ateza abandi akaga. Musolisite warangaye haduteza ibibazo. Utumye burara kandi wumvise ijwi rya Mwuka Wera araburaye. Mwigisha w'ijambo warangaye atuma tutuzuzwa. Muririmbyi warangaye atuma tudahura n'Imana, kuko buri muntu wese uri ku musozi we iyo yarangaye ateza abandi. Iyo umuntu ari ku musozi we rero abera abandi umugisha. Nicyo kikwereka kuri ku musozi wawe, mitima yabera igahembuka. Abantu bakajya baza bagahagarara ati ndashima Imana we, nari narabuze mituweli mama Rivara yinyishyurira ku musozi. Naje hano nihitira kanakarabwiriza, numva Imana ikoze ku buzima bwanjye, ndanyuzwe n'ukuri kw'Imana, nanjye nzaguma hano ku musozi wawe. Nari nicaye mfite agahinda, batangiye kuririmba numva ubwiza ku musozi wawe. Iyo umuntu ari ku musozi we abera abandi umugisha. Icyanyuma tugasenga. Iyo umuntu ari ku musozi we, Yesu wabwira Abisiraheli aravuga ngo nuko rero muhitemo gukorera Uwiteka, mureke za mana zo muri Egiputa nizo basogokuruza bakoreraga, niturangiza dukorere. Iyo umuntu ari ku musozi we, nicyo duserejeho, iki nagikunze kandi natwe tugikunde. Iyo umuntu ari ku musozi we, Imana ihamuhera imigisha y'uburyo bwose. Iyo umuntu ari ku musozi we, Imana ihamuhera imigisha y'uburyo. Iwe data we, nabonye umuririmbyi wahagaze ku musozi aririmba mu iteraniro, umuntu azana urufunguzo rwa rava aramubwira ngo akira. Si se wabo, ntacyo bapfana, ariko kuko umuntu yakoreye ku musozi we akahagarara neza, Imana iri mu ijuru iravuga ngo ndaguha umugisha uyu munsi. Rero iyo umuntu ari ku musozi we, Imana ihamuhera imigisha y'uburyo. Kamabwira rimwe, hari imigisha y'ibifatika turebesha amaso. Kabiri, hari imigisha tutareba ariyo bita kurindwa. Iyo umuntu ari ku musozi we, Imana iremera igatanga n'ingabo. Iyo umuntu ari ku musozi we, ibyorezo biraza Imana igakinga. Iyo umuntu ari ku musozi we, za kanseri ziratutumba Imana igaturisha. Iyo umuntu ari ku musozi we, Imana yamuhera kurama. Tugiye gusenga. Muzi impamvu Imana yamuhera kurama ikanamuhera uburinzi, nuko hari icyo abamariye ijuru. Abantu bakorera inzego zitandukanye za leta, wenda si leta n'izindi nzego,
iyo umukozi ari mwiza muri kampani wawe ukoresha ibishoboka kugira ngo atazagucika. Sibyo se? Siko kuri se? Umva yanataka kavuga ngo urakira we twongera hangahe niba ari n'icumu karishyiraho kavuga ati uyu mwana arakora sha. None murumva mwebwe mwarubatse structure wanyu mukumva ijuru ryo ritarubatse structure. Ntabwo Imana yatakaza abakozi bayifitiye umumaro. Yemeye kubarinda ku manywa, yemeye kubarinda nijoro, yemeye kubarinda mu nkuba, yemeye kubarinda mu bunyerere, yemeye kubarinda bikomeye, yemeye ntabwo yagutakaza. Iremera igakoresha ibishoboka, igakiburasirazuba igakiburengera, ariko ikavuga ngo Ariyete naho ajya kuko afitiye akamaro. Tugiye gusenga, ndagira ngo abantu bafite tugiye gusengana n'abantu bumva uyu mwaka bakeneye guhagarara ku misozi. Niko tugiye gusenga kuko yambwiye n'abayivuyeho mukayivaho mudasezerewe, mukayivaho mukigendera, mukagira ngo nibyo byarangiye. Ijuru riracyabashaka kuri ya misozi. Muri make umusozi wawe nuwuye. Tekereza neza, ndahagarara he? Umusozi wawe nuwuye. Position yanjye gutanga nukugira neza, nukumenya bababaye, ni impano. Umusozi wawe nuwuye. Kuririmba nukubwiriza kuko ntambura mumaro iba mu nzu y'Imana. Ntabwo yakagombye kuba. Buri muntu wese Imana yamuteganyirije umusozi azakoreraho kugira ngo igihe umuheraho iki ako kantu muze kukongeraho, kugira ngo igihe umuheraho aho niho Imana izagusanga. Nta handi. Pasiteri zamusanga he, abaririmbyi basanga he, abagira neza basanga he, abateguri basanga ha, abakoresha igihe cyabo badoruka, abitwa batabiti basanga ha, izabasanga mu mirimo mukorera abantu, banyembaraga basanga ha. Mbese uwo musozi wawe ni wowe uhagaze he? Imana yarambwiye ngo mbwirire itorero ubabwira ngo buri wese, kiri kibazo numvaga nabaza buri wese, nta ndorerezi ihari, buri wese ari ku musozi we kandi turahuze. Uru rusengero rukeneye gukuburwa, intebe ikeneye kujya mu mwanya wayo, akazi kawe nakawe mwicyatsi yabihiwanyu cyangwa hanga. Niki Imana yakwibukiraho ikavuga ngo ndabyibuka ko wankoreye iki? Reka mabwire, ni byiza gukora tukagira ibyo tugeraho, ariko mujye muzirikana no gukora ibyo tuzajyana, kuko byinshi turabikora tukabisiga, ariko mujye munazirikana gukora ibyo tuzagira ute, ibyo tuzajyana, zatubera ingazi, bidasigara mu isi, bidasigara mu midugudu, bidasigara mu turere no mu mirenge. Umuntu arabipfana akazana bikangukana, akazabyambarira amakamba. Ayo maze azasigara mu midugudu. Niko kuri. Tugiye gusenga, imodoka zizasigara muri parking, ariko hari imirimo tuzajyana, imirimo myiza twakoze mu isi, ibintu byiza twakoreye Imana. Urwibutso tekereza, umuririmbyi ngo mbese Imana n'abantu bazakwibukira he? Imana ishimwe. Tekereza neza, wibaze ngo umusozi wanjye ni uwuhe, kuko uwo musozi niwo tugiye gusengera kugira ngo Imana ihaguhera amavuta, kugira ngo Imana ihagukomereze, kugira ngo Imana ihakwagurire, kugira ngo Imana ihagushingisha imizi. Muri 2024 tuzakubona ukayangana ku musozi wawe, tuzakubona ihaguhera umugisha, tuzakubone ikugirira neza. Muhaguruke dusenge, buri wese n'umusozi we. N'abatarayimenya muhaguruke mbere ukavuga ngo uyu musozi wanjye sindawumenya neza. Hejo twabonye ijambo rivuga ngo ubibira abandi, amen, uvomerera abandi nawe azavomererwa. Rakoze Yesu, mugisha w'Imana urakorerwa. haleluya. Tugahore ingwiza mu yandi magambo, role yawe ni iyihe mwicyatsi aho ubarizwa? Umumaro wawe mbese nuwuhe? Imana uyimariye iki? Yego,
ku buryo yavuga ngo ntabwo nakwemera kumuhara kuko afite icyo amariye. manishe n'uwo murongo turimo. Tekereza ngo mbese njye mu bwami bw'ijuru. Ndabatangaza kuri ko Imana nsenga njyaho uhagaze hano mfite amasezerano y'Imana andindiye mu muhamagaro. Ndemutse ntirimutse gatoya ibyanjye bya bibindi. N'uwo musozi wawe Yesu, umusozi wawe n'uwi tugiye gusenga nibyo. Mbese Imana indindiye kuri aka gatuti. Haleluya. Wowe impano yawe ni iyihe? Mu yandi magambo umumaro wawe ni uwuhe? Musozi wawe ku buryo Imana itakwifuza guhomba no kugutakaza. Ndagira ngo dusengane rero. Ngiye gusengera imbaraga zo kuba kuri uwo musozi kugira ngo uhagarareho neza. Irambwira ngo mbwira iri torero 2024 2024 ubabwire ngo buri wese nzamusurira ku musozi we. Ngewe nari intumwa ndatumitse, ibindi ni wowe n'Imana. Tugiye gusenga ubwira Imana ngo mpera imbaraga kuri uyu musozi. Reka vugira ijambo. Mbese ko Imana ifite iki kumariye? Niba uri umuntu uri rekonesa wowe uyimariye iki? Hega 2024 ni umwaka wo kuvugisha ukuri. Navuze ngo papa Imana yo mwishyura ifite iki kumariye? Ibintu ni vice versa. Mbese wowe uyimariye iki? Haleluya. Abantu twagendanye muri urugendo hari itafari rimwe gusa ryampunyu. Waba wararitanze kuri nyubako wicayemo. Iri tafari rimwe ryampunyu rigura 40 n'urugero ntanze kugira ngo abantu barwicaremo. Navuze ngo Imana ifite ukwishaka n'ibyo ishakaho. Wowe uyimariye iki? 2024 reka tuvugishe ukuri. Yanyisanga ndayibutsa nkayibwira ngo ibuka y'amajoro Haleluya. Ibuka igenda ryamaga saa 9 kubera umurimo wawe. Ibuka cyagenda nagiye Nyamata ndwaye ibuka cyagenda nicaye ku ruhimbi igifu cyenda gutaboka wowe uyibutse ubu wayibutse 2024 mureke tuvugishe ukuri nkuko kuri. Imana uyimariye iki? Yesu nashimwe. Haleluya. Yesu nashimwe. Ariko tujye gusenga. Buri wese n'umusozi we. Niba utsinzwe mu mutima kumva ijambo ry'Imana ritsinze ubuzima bwawe, ufata ibyemezo kandi ufata ibyemezo bikwiriye. Ubwira Imana ngo ndagarutse, haba mu murimo runaka, haba muri uyu mwanya runaka, ndagarutse nawe ungarukire, kuko umuntu utazaba ku musozi we umugisha w'Imana uzamuba kure. Niyo mpamvu buri wese akwiye kuba ku musozi. Turambura amaboko dusenga. Mwami Yesu abwira iteraniro ryose ry'Abisiraheli, aravuga ngo niba gukorera Uwiteka ari byiza, aravuga ngo nimumukorere, ngo kandi niba ntacyo bibamari, aravuga ngo nimubyihorere, ngo ariko njyewe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Dutsinzwe n'ijambo, hari imisozi twimutseho, tuba mu kavuyo, tuba no mu kinyenga cya kirokore, ariko twarimutse ku misozi. Hamwe kera watureberaga ukaduhera amahoro, ukaduhera umugisha,
ukahatuganiriza, ukahaduhera ibyiringiro, ukahatubwirira amasezerano. Kera naho twari turi, ariko umwanzi yaratwibye, turangije turimuka. Niyo mpamvu uyu mugoroba turarise kugira ngo uvugane n'ubuzima bwacu. Abantu bongere bisuzume, abantu b'Imana babe bashyitse, abantu b'Imana batariho urubanza, abantu b'Imana baguwe neza, abantu b'Imana babohotse rwose, abantu b'Imana baguwe neza, abantu b'Imana buzuye umwuka wera, abantu b'Imana baguwe neza. Yosuwa yavuze ngo muyikorere mukuri mutaryarya kugira ngo izabaho umugisha. Urambwira ngo uyu mwaka buri muntu wese uzamurebera ku musozi we. Uko duhagurutse niko duhagurutse ku misozi yacu, uko duhagaze niko duhagaze ku misozi yacu. Abahagaze mu nshingano zivuga butumwa, abahagaze mu kuririmba, abahagaze mu kugira neza, abahagaze mu mirimo itandukanye, abahagaze mu nshingano zitandukanye. Abajyaga baririra itorero, bagatanga igihe cyabo bagasengera itorero, bagatanga igihe cyabo bagasengera abakozi b'Imana, bakoresheje igihe cyabo. Uwo nawo wari umusozi wa ndasenzerewe kugira ngo buri wese ufashe icyemezo cyo kugaruka ku musozi we, kandi ndasengera n'abari bayihagazeho. Tanga imbaraga zo kuba kuri iyo misozi. Izuba nirihadusanga hadukomereze, imvura nirihadusanga hadukomereze, ibiteye ubwoba nibihadusanga hadukomereze, kugira ngo duhabwe umugisha n'Imana Data wa twese. Ngaho buri wese rero ijambo rigizeho ububasha, buri wese ijambo ritsinze. Uhereye umunsi ababyeyi nibakorere ku misozi yabo, abagabo nibakorere ku misozi yabo, abasore nibabe ku misozi yabo, abakobwa nibabe ku misozi yabo, kugira ngo ubwami bw'ijuru bwaguke, kandi kugira ngo ubwami bw'ijuru bube bushyitse rwose. Urakoze, ugize neza. Nanjye ndi imbere y'ubwoko bwawe usohoje aya magambo nk'uko wayantumye. Ngaho rero umwuka wera niyisigarire mu mirimo ye, buri wese yemezwe n'uwo mwuka icyo akwiye gukora, maze buri wese ku musozi we uhamurebere, uhamuhera umugisha, uhamuhera amahoro, uhamurindire, uhamugirire neza. Buri wese n'umusozi we ahabwa umugisha n'Imana kandi agirirwe neza n'Imana. Urakoze kubw'ijambo ryawe ryiza. Buntu n'amahoro biva ku Mana Data wa twese, gufashwa n'umwuka wera no gushyigikirwa n'imbaraga z'Imana bikomeze bibane natwe kuri iyo misozi, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti tuvuge ngo amen. Mwicarire. Imana ibahe umugisha, ibagirire neza. Nuko rero 2024 genda ukorere ku musozi wawe. Imana ihaguhera umugisha, Imana ihakurindire, Imana ihaguhera amahoro, Imana ihaguhera amasezerano, Imana ihaguterera inkunga y'umunezero, Imana ihakwishimire mu buryo bwose. Ubundi tujye dushimana Imana mu izina rya Yesu. Amen.